ubwa mbere twari tubonye ngo twari abana tuzi ko umuryango uhagarariye umuryango w'umubyeyi wawe ariko n'ubwa mbere nabonye papa akubitirwa mu maso yanjye iryo joro uwo munsi bamaze kwica baje no gushyingura ariko bashyinguraga abatarashira mu mwuka bajugunyaga muri tuwarete abakibasaba amazi uwo mushiki wanjye we yarakibabwiye ati ngo njyane kwa muganga ikirenze kuri ibyo muri izo nterahamwe zanaje kwica iwacu hari harimo n'umukozi wo mu rugo yari amaze iminsi amubonye mu gihe cya za mitingi aho kugira ngo akore akazi akajya muri za mitingi akagaruka nta kintu akora ahubwo ameze nk'uwasinze bukeye mama aramubwira ati ugende ntabwo tukigukeneye undi nawe yaramusubije ati ndagiye ariko nzagaruka nje kukwica yamuteye icyuma ntiyamuruhije yamuteye icyuma ku mutima kinjirana n'igitenge turasuhuza tunakomeza abanyakicukiro n'abarokoke kuri uno musozi w'inyanza tunababwira ngo nimukomere aho duhera hano rero muri kicukiro nahera ku mateka ya mbere ho ako ntarageraho nitwa Rubimbura Didier ni mwene Kalisa Auguste na Korita twari dutuye hano mu Gatenga amateka nifuza kubagezaho ni ubuzima twabayemo muri Kicukiro Kicukiro twabibayemo twavukiye mu bwoba dukorera mu bwoba ariko ihumure ryaraje twabayeho ababyeyi bahorana ubwoba ariko aho izari ingabo za FPR inkotanyi zije kubohoza igihugu zitangije urugamba rwo kubohoza igihugu nibwo abari nakwita abaturanyi bahindutse tubibona ku itariki ya mbere z'ukwa cumi ubwo abahoze ari ingabo za FPR inkotanyi zari zitangije urugamba rwo kubohora igihugu haje kubamo mu minsi iri imbere ho gatoya ku itariki nk'enye habamo ikintu kimeze nk'ikinamico amasaha saa tatu z'ijoro saa mbiri nibwo batangiye kurasa amasasu hejuru twari abana ari ubwa mbere twumvise isasu bwarakeye nta muntu wagendaga nta cyakorwa na kimwe ahubwo imiryango y'abatutsi nibwo yatangiye guhigwa ku itariki nk'iya kabiri cyangwa iya gatatu bari konseye bakagarama muri segiteri bakonseye ba segiteri kagarama gasamagera irindi sensi ntiyibuka yatumijeho imiryango y'abatutsi ababyeyi baragenda bajya kwitaba kuri segiteri babwira ko mu miryango yabo harimo ibyitso ko harimo inkotanyi barabaretse bagaruka mu mago ariko batangira isaka ubwo bahise bahera ku muryango w'umugabo witwaga Wycliffe barasaka batera hejuru bakomeza kwa Nsengiyumva Francois basimbuka urugo rw'umugabo witwaga Tadeyo wari umuhutu baza kwa Musoni barasaka batera hejuru barakomeza
kwa Kambanda basaka kugera mu rugo imiryango yose mu Gatenga nk'uko bahitaga bari abayisanganye mu gitutsi yari mu gitutsi nibyo kuko bari batuye ari benshi kandi batuye begeranye bakomeje gututazwa gutyo barasatse nta kintu babonye ubuzima bukomeza gutyo iminsi mike abahaje igihe bavuga ko Rwigema yapfuye tugomba kujya kumushyingura ngo kumuhamba abataragiyeho icyo gihe byabaye ikindi cyaha bongera kugaruka gushakwa impamvu batagiye kwifatanya n'abandi gushyingura barakomeje itotezwa ryacu turibamo mu bwoba bwinshi nta gikorwa habaho gahunda y'uko tumenyereye twese kuryama saa tatu saa yine ibyo byararangiye dusigaye turyama saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri twabaga twageze mu gitanda nyuma haje kuza impunzi zivuye ibyumba ziza muri Kicukiro zaje ariko usanga harimo n'abasanzwe n'abakiga abandi bari barimo baratura habanje kuza umugabo witwa Felesi ni na data bari bamushakiye ikibanza sinzi aho bari baziranye ari umucuruzi aratura nyuma abandi baje bamukurikiye Gatenga yose ibamo interahamwe ibamo izo mpuzi ibyumba harimo igihe cyenda na rimwe hafi cyenda kabiri ubwo amashyaka yatangiye nibwo ibintu byatangiye kuba bibi ubwo ababyeyi bacu nabo bahisemo amashyaka bajyamo icyo gihe bose bajyaga muri PPR noneho interahamwe ziba zibonye aho zashakaga ayo mashyaka yatangiye nibwo ibirenze itotezwa byabayeho twatangiye kurara mu mago gake dutangira kurara n'inshuti inshuti turaburana kuko akenshi zabaga zahungiye hamwe na hamwe natwe twahungiye hamwe na hamwe ariko muri izo nterahamwe zavuga muri Gatenga hari n'izindi zabaga aho bita muri Njamena aho ni mu Gatenga y'epfo Kicukiro zatangiye gutoteza ababyeyi tangira gutera amagrenade atangira gukubitwa ni ubwa mbere twari tubonye ngo twari abana tuzi ko umuryango uhagarariye umuryango w'umubyeyi wawe ariko ni ubwa mbere nabonye papa akubitirwa mu maso yanjye ni uko yarengeje kuvurefe yo kuvurefe ariko ubwo nsubiye inyuma gatoya bari barashyizeho kuvurefe kutarenza mu masaha moya nongeye gusubira inyuma gatoya mu gihe cy'ibyitso twarasubiye mu mashuri kwa gatandatu kwa gatandatu igihe twari mu Rwanda ko tukiga dutashye saa sita twageze mu rugo dusanga harimo ababyeyi b'inshuti bari mu gikoni batetse dutangira kwibaza ati ko baje gutekera hano ababyeyi bari barabiduhisha ariko nyuma papa aragaruka azazanye ibintu byo kugemura nibwo twamenye yuko mama bamutwaye mu byitso amujyana na murumuna we amujyana na musaza we
turi hano Kicukiro nabitwaga Muyango bajya kubafunga kuri izo kuvurefe navugaga rero buryo totezwa ubwo mama yaje gufungurwa haza kubuza inshuti z'abahutu ziza kudusura twarabaherekeje ngenda papa na mushiki wanjye tugeze hano kuri centre hari bariyeri y'abajandarume bamwatwaka ibyangombwa uwo mugara bibaha aratambuka tugageza imbere tugarutse bati wagisaza uvuyeyo undi yarabasubije muzehe yarabasubije ati twe tuciye hano duherekeje ba bantu ati se amasaha ntubona ko yageze ati yageze ariko nari nzi yuko mwatubonye kuko twababwiye ko tugaruka kandi se tugaruka baramubwiye ngo naryame yasoma kubite mushiki wanjye nakurikiraga hava ati ntabwo mukubita papa umujandarume yamukubise inkoni undi muzehe ajya hasi amukubita inkoni icumi bwari ubwa mbere tubonye ikintu nk'icyo mu maso yacu dutangira kwibutsa se burya papa nawe agira abamukubita barangije baramuhagurukije ngo bati ngo nimugende ariko iruhande rwacu mu bantu bari bafashe bahagaritse nabo hari harimo abagabo bahutu famiye z'abahutu ariko batagize icyo batwara twarakomeje tuba muri ubwo buzima biravuga ko igihe cy'amashyaka yazaga noneho cyitwa interahamwe na sederi utangira kutugeramo hari interahamwe nakwibuka amazina make nkeya zari zibiri n'umugabo witwaga jean de la croix wari utuye hano muri kicukiro hari n'umwe bagasongana ba john bitwaga ba kimutaro ari interahamwe bari benshi ari interahamwe nyinshi zari ziyoboye izindi muri kicukiro ubwo bucyana aza gupfa iyo bucyana apfaga twarahunze ariko na mbere twarahunze twarahungaga icyateraga cyose twarahungaga tukajya muri eto abatagiye muri eto bakajya kuri paruwasi abatagiye kuri paruwasi bakajya mu miryango ishobora kwakira ariko nta muryango bari kwakira undi muryango w'abantu batandatu barindwi byasabaga yuko bamwe bacumbika ahandi abandi bagacumbika ahandi ubwo bitandukanye n'abawe igihe rero bucyana apfa kicukiro gatenga aho hitwa mu gitutsi twaratandukanye dutandukanira bamwe bajya muri kirisitusi indi miryango igiye nyamirambo uko ari kirisitusi bajya nyamirambo abandi kwa musoni no kwa jirive banza n'abarya muri kirisitusi twe tujya gucumbika mu bavandimwe no mu nshuti ariko ubwo twese tubaniraho twateraguye hejuru inzu zacu zirasakwa ziramenwa ariko ubuzima burakomeza twaje kugaruka rero ubwo 94 twarahunze mu gihe pasike yendaga kuba ariko n'ubundi gahunda yari guhunga yari nko kuza gufata ibintu bisigaye mu rugo gufunga abavarisi twese twifuzaga kujya i Butare mu gihe cyo kwitegura rero nibwo indege yaje baje kurasa indege yari itwaye Habyarimana iryo joro ntabasinziriye iwacu njye nari mfite mama wagira ubwoba bwinshi yarakatishije za tiripuregisi akajya zishyira ku madirishya bwacya akazikuraho zajya ari saa kumi n'imwe akazisubizaho
ngo tuzadutera grenade inzu yera inzu yose yera yatuwe icyo gihe rero ku itariki eshatu no kuguhunga ariko ngewe ubwo nari kwa mama wacu we wari warashatse heza gushaka heza no gushaka icyo gihe byavuga ko ari gushaka umuhutu ubwo baje kuza mu rugo ku itariki zirindwi aho mu gitutsi rero muri Gatenga icyo gitondo bahise batugeraho baraza bica mu rugo bica papa bica mama na mushiki wanjye nakurikiraga Eliane bajya hepfo kwa mutoto Alexi nabo barabica bo barabatsimba barabashira barakomeza basimbuka mu magabo twa duturanye nawe bari umutwe wa Apollinaire bajya kwica kwa Gervais bakomeza kujya kwa Musoni barabamara bajya kwa Matias barica barakomeza baratambika bagera kwa Francois basanga kwa Francois nibo bari bataraga ariko bayica bene bari basigaye barakomeza bagera kwa Wycliffe nabo barabagura bari barahunze bageze I Nyamirambo ariko bica bashikiwe n'abantu bari baraho baramanutse bakomeza mu Gatega bajya ku mugabo witwaga Kagabo wari umaze iminsi akoze agisida yari ikimuga we bamwishe atagenda kuko bamusanzeho baratema barakomeza bajya kwa Gakwaya Fideli nabo baratsimba Gatenga bishe imiryango igera nko ku icyenda ntabwo bigize twigeze tugira amahirwe yo kubana n'abandi ngo tujye muri leta iryo joro uwo munsi bamaze kwica baje no gushyingura ariko bashyinguraga abatarashira mu mwuka bajugunyaga muri tuwarete abakibasaba amazi abakisaba ngo mwanjyanye kwa muganga uwo mushiki wanjye yari akibabwiye ati mwanjyanye kwa muganga kirenze kuri ibyo muri izo nterambwe zanaje kwica iwacu hari harimo n'umukozi wo mu rugo umukozi wo mu rugo we rero havuye mama mwirukanye yaramaze iminsi amubonye mu gihe cya za mitingi aho kujya gukora akazi akajya muri za mitingi akagaruka nta kintu akora ahubwo ameze nk'uwasinze bukeye mama amubwiye ati ugende ntabwo tukigukeneye undi nawe yaramusubije ati ndagiye ariko nzagaruka nje gukwica nibyo koko niko uwo gakiga yabigenje kuko yagarutse aje kwica mama muri bwa bwoba bwe yamuteye icyuma ntiyamuruhije yamuteye icyuma ku mutima kinjana n'igitenge mama abara arapfuye ako kanya ariko abandi bo bari bakivuga bakivugisha abavandimwe banjye bari bashoboye kwihisha muzaba babwira ati rimuve hano nimugende ujye kwihisha niko byagenze uko basimbutse bagiye gukora umuturanyi witwa Apollinaire bakihagera baraharaye mu gitondo ati nimutahe dore Sonya yaje kubatwara abana bari batoya bafite imyaka icumi ndafite umunani barasimbutse bagaruka mu rugo bazi yuko baje kureba uwo data wacu uje kumutwara ko basinze arimo interahamwe abana ntibashoboye kuba bagisubireyo bashatse ahandi hantu bajya kwisha aho mu isohoka hari ari umuhanda wari urimo interahamwe ariko harimo umuzungu witwaga ukora kuri eritere mutoke Georges Juji ngo uremere bw'ukuntu bari bazi neza n'abo bagomba kwica yabonye abana bambuka aravuga ngo uvure tuki
umwe yamukubise Joriji yari afite uyu muhoro amukubita ikibatiro amukubita mu kibuno umwana aratoroka ku muhanda yigera hirya Gatenga ya Kicukiro ni Kicukiro yarimo interahamwe nyinshi yarimo abahutu bazi gutema kandi dufite ibagiro hano Kicukiro ariko batubaka hari uwari wabagisha agirwaga Huseini yari afite abana be uko bakebaga inyama ariko nabari bazi no gukeba abantu Kicukiro igatenga ndi kuvuga cyane yabayemo ubugome bwinshi twagize abaturanyi babi ariko hari n'abeza twagize burya washoboye kugwishiriza murumuna wawe akamwisha ukwezi akageza uri kumuhungana umuntu abaye intwari ibyakomereje rero Nyanza ibyakomereje muri leta Kicukiro hari undi buhamya bwakomezaho bw'umuvandimwe turi kumwe hano akagira icyo babwira mu kujya muri leta urugendo rwabo akaruzi